rako burya abahinzi ni abantu baba bafite imbaraga hanyuma dusaba imana ririyoza uri umuhinzi ni wowe ukurikirana iki gihingwa cy'ibinyomoro dusanze hano muri kano kanya ubundi biri kuri hektari zingahe nebyiri n'igice ndashaka noneho utangira udusobanurira ese uburyo ibinyomoro bigemekwa iyo mubigemuye bigenda gute muhinga mute kugira ngo umunyarwanda uri buze gukurikirana kino kiganiro aze gusobanukirwa neza koko yumve ko nawe ashobora kuba yagira byinshi yigira kuri buno buhinzi bwanyu ndetse uraza no kugenekereza utubwire ni nayahe mafaranga mwashoyemo ese murateganya ko nibiramuka byeze murumva muteganya gukuramo iki mwakomeza none mutubwira ese noneho ni gute mwinaza mukanahinga bino binyomoro twatangiye duhinga agataka keza tuvangiramo ifumbire tumajije kuvangiramo ifumbire tunyanyagizamo umurama noneho nyuma yaho tuza gufata ibundi butaka bwiza turabuhinga neza tumajije kubuhinga neza tubuvangiramo ifumbire y'inkoko tumajije kuvangiramo ifumbire y'inkoko dukata ibihoho tumajije gukata ibihoho dupakiramo ryataka rivangiyemo n'ifumbire y'inkoko turangije dupakira muri bya bihoho bya binyomoro aho twari twarabyinaje byari birimo gukura noneho igihe kigeze twarabifashe tubikura muri bwa butaka twabyinajemo tubiropeka muri bya bihoho twari twarapakiye kuropeka ni ukugira gute ni ugufata utugemwe ukadukura muri bwa butaka ukadushyira muri bwa butaka washyize mu bihoho buvangiyemo n'ifumbire bivuze ngo kuropeka ni ugufata aho za mbuto z'ibihoho mu murima na byita muri pipinyeri aho mwari mwari yazinaje mwarangiza mukazi kuramo mukazishyira mu bihoho niko bimeze noneho turangije bya binyomoro twarabyuhiye bimajije kugera mu bihoho tubyuhira igihe cy'ukwezi kumwe ukwezi kumwe gushize duhita tubikura muri duhita dufata ubutaka turahinga neza tumajije kubuhingira neza dufata ifumbire y'inkoko tugenda duhinga ducukura imyobo muri metero kuri metero turangije tukazajya duterekamo cya gihoho ariko ishashi twarangije kuyica noneho amashashi tukayapakira mu ntuza mu mifuka tukagaruka tukashyira ahantu habugenewe noneho turangije dufata bya binyomoro tubishyira muri bwa butaka tukazajya tugira dushyiraho amazi ariko twarabanjije afumbire y'inkoko twabanjije kuyivanga n'ubutaka busanzwe tumajije kuvanga ubutaka busanzwe duterekamo cya gihoho cy'ifumbire ikintuza cy'ikinyomoro tumajije kugiterekamo turenzaho agataka ariko twirinda yuko ka gataka kariho ifumbire gakora kuri cya giti cy'ikinyomoro kuko cya giti cy'ikinyomoro iyo gikozweho na ka gataka kariho ya fumbire ihita igitwika cya kinyomoro kigahita cyuma ubwo rero twahise tugenda dukurura agataka kari hirya katariho ifumbire tugakoza kuri cya giti kugira ngo igiti tudasiga igihoho kiri hejuru turangije duhita dufata utwatsi dukeya tugenda dusasira ku ruhande rw'ikinyomoro hose turangiza imurima igihe kigeze ariko mo hagati twateragamo umuti no muri pipinyeri twateragamo umuti wa roketi tugashyiramo umuti wa roketi ugenekereje mu kinyarwanda ni umuti ubushinzwe gukora iki ni umuti ushinzwe kwica ubusimba noneho turangije dufata bya binyomoro twabigejeje mu butaka n'ubundi tukazajya dutera umuti rimwe mu cyumweru tumajije guteramo ariko si uwo muti wa roketi gusa twateragamo n'umuti wa detani rero akaba ari umwe mu muti ikomeza uruntuza nyine amababi y'igiti tukomeza twuhiramo amazi arwanya kugira ngo hatuma nabyo bikagaruka bikuma igihe cyaje kugera rero impeshyi iraza igihe cy'izuba kije tubona yuko nta kundi twabivomera kuko urabona ko ari hegitari ebyiri n'igice bihita biba ngombwa yuko tugura moteri
tumajije kugura moteri tukazajya dushyira ku ntuza tukazajya dufata umupira tugacomeka mu cyobo cy'amazi twateguye tugacomekamo umupira hanyuma moteri tugashyiramo essence igakurura y'amazi inyanyanyagira mu butaka mu ntuza mu murima ariko umupira ukabukoreshwa n'abakozi barimo hano kugeza ubu ngubu noneho reka nibaze nakomeje kugenda mbona ifumbire y'imborera iriya niyo na matotoro cyane ifumbire y'inkoko iva ku iriya ni inka noneho mwavuze ko ifumbire y'inka n'izo z'inkoko byunganira na gute ifumbire rero y'inka ahantu tuyikoresha ni mu buhinzi bwa kokombure ariko muri hano mu binyomoro Hano mu binyomoro dukoresha ifumbire y'inkoko tugakoresha n'ifumbire mvaruganda ire na NPK bituma bishisha ariko noneho tugatera n'ifumbire ya diayigoro ituma bishisha kandi noneho no kurabisha ahanga hano noneho urimo gusobanura nk'umuntu wagira ngo wize ubuhinzi nakabazo kamatsiko nifiti ese haraho waba warigeze wiga ubuhinzi kubisobanura nk'abagoronome ntaho nuko nagiye ngerageza nyine kumva ahantu nyine bakurikirana ibintu by'ubuhinzi cyane cyane nko kuri Dyna Farm nigeze gukorana nabo ariko naho tukazajya dukurikiranamo utuntu duke twerekeranye n'ubuhinzi reka dukomeze twiganirira watubwiye uburyo ki kugera mwina cyangwa se kugera muteye ikinyomoro noneho kandi iyo urebye hano urareba ugasanga ibinyomoro biri hano nubwo bitarara ariko biteye amabengeza kugira ngo bigere ahangaha byasabye izihe mbaraga byasabye imbaraga z'amafaranga menshi cyane ubu ngubu aho bigejeje ahangaha mpamya yuko amajije kugeramo nka miliyoni zigera mu icyenda hanyuma noneho ndagira ngo abanyarwanda badukurikiye babashe kureba neza mwe mwese mudukurikiye reka mbabwire ngo ino ni BTN TV turimo kuganira na Madame Ririyoza ukurikirana imirimo y'ubuhinzi bw'ibinyomoro muri uyu murimo hafi wa hektari ebyiri n'igice ikiganiro ni zahabu yatwese tugiye kurebera hamwe n'ubundi aracyakomeje kutubwira uburyo ki ibi binyomoro mu gihe kizaza azaba ari zahabu mu gihe zahabu icukurwa ariko noneho hano tuzajya tuyisarura wowe ku bwawe urumva ari gute ikinyomoro cyakubera zahabu yawe mu kiganiro zahabu yatwese uracyakomeza dusobanurira kuri wowe nka Ririyoza ukurikirana ihingwa ry'ibi binyomoro wabibayemo kuva mugemetse kugera bigeze ubu ngubu ni gute wumva iki kinyomoro kizaba kera ahangaha yewe kinateye amabengeza gutya kizaba zahabu yanyu kuba kizatubera zahabu rero zahabu urayize ubundi zahabu ni ikintu cy'agaciro kuba bizatubera zahabu hari benshi bizabasha kugeza ku iterambere kandi rirambye ubwo niko njyewe nabasobanurira mbabwira noneho ndashaka ongera utuvire imuzingo kugira ngo iki kinyomoro kibe kibyibushye gutya nkawe ubikurikirana umunsi ku munsi wakoze iki ikintu nakoze ni uko nageragezaga kubyitaho nkabibamo buri munsi nkanabibungabunga kugira ngo ndebe yuko ariho cyaba cyagize akabazo cyaba gifite nk'ubusimba kugira ngo tugerageze dutere mu muti noneho n'amafumbire tukatereramo ku gihe kandi tukacyuhirira ku gihe kugeza ubu ngubu noneho kugira ngo ikinyomoro kigire ubuzima bwiza cyuhirwa gute cyuhirwa ryari ese mu gihe cy'izuba mukora iki ibyo byose ni ibintu uri budusobanurira mu gihe cy'izuba tugerageza kugitwikira kugisasira twamara kugisasira tukagerageza no kuhira kandi twuhira kabiri mu cyumweru no gutera umuti dutera umuti rimwe mu cyumweru noneho iyo mwuhira kabiri mu cyumweru biba bihagije ni amabwiriza agenga ubuhinzi cyangwa ni ko mwe muba mubishaka twebwe niko tuba tubishaka ubundi byakabaye byuhirwa nka kangahe byakabaye byuhirwa nko mu minsi yose wenda waba ushaka kugira ngo byuhire nta ngaruka se byaba bitera kuba wenda mwahitamo kuhira kabiri mu cyumweru mu gihe ubundi wenda byakabaye byuhirwa buri munsi cyangwa hari ingano y'amazi runaka abasabwa kugira ngo ubutaka bube bwasoma ubashe kuba bwatunga cya kinyomoro umunsi ku munsi
Impamvu twuhira kabiri mu cyumweru amazi dushyiramo amazi menshi cyane ku buryo uba ugomba gukandagira ukagira ukarigitamo hasi mu butaka. Niyo mpamvu tutuma ibinyomoro byacu tutabihozamo amazi kubera amazi tuba twashyizemo tuba tuyizeye yuko aba agomba kuba kirimo. Noneho igihe cyagera tureba yuko amazi asa n'ayakamutsemo tugahita twongeramo ayandi. Tukaba twarabibariye rero nimba twuhiye wenda n'urugero ku wa mbere tugomba guhita twuhira nanone ku wa kane. Niko tugenda twuhira bikagenda bisimburanya ku wa kane hakajyamo intera y'iminsi ibiri ndumva atari iminsi myinshi ni iminsi ibiri noneho reka turebe ese birashoboka ko muri ubu buhinzi bw'ibinyomoro hari ibihingwa bivangwa hari ibihingwa hari imyaka ivangwa n'ibiti ni iki kindi gishobora kuba cyakunganira ibinyomoro kera vuba kugira ngo za ya mafaranga mukoresha muri bwa buhinzi bwa bya binyomoro mube mwabasha kugenda muyasarura mubona inyunganizi muri bwa buhinzi inyunganizi rero wenda ibinyomoro bikiri bitoya niho washyiramo urubuto rwa kokombure ariko aho ibinyomoro bigeze ahangaha muri metero ntago ushobora gushyiramo urubuto rwa rubuto ruhita rwica cya kinyomoro ubwo rero ikiruta byose nuko ikinyomoro ugomba kukirekera uburenganzira bwacyo kikaba cyonyine ukomeje ku rubuto rwa kokombure hariho twagiye tubona ndetse turi buze no kureba ndagira noneho tutavuye kuri iki kinyomoro ne umwanya munini ubanze tubwire ku gihingwa cya kokombure dore ko nacyo mwagihinze kandi twabonye ko cyo cyaranasaruwe cyo murahita munatubwira ese ni uwuhe umusaruro mwakuyemo wungana iki kuri ibi binyomoro kugira ngo turusheho kumva umuhinzi wese ubyumva atumva ko ashobora guhinga ikinyomoro gusa ahubwo ashobora no kuba mu gihe yahinze cya kinyomoro muri ya mezi ya mbere ashobora no guhinga rwa rubuto murakoze ikintu rero twahinzemo cyerekeranye na kokombure kokombure ni urubuto rwerera iminsi 60 ubwo n'amezi abiri noneho muri ayo mezi abiri twebwe twarazihinze izo kokombure turasarura yewe zimwe ziranahunduye ikintu zaba zaratwunganiyeho kenshi zagiye zitugurira imiti itera mu binyomoro noneho zirangije zitwunganira mu byerekeranye no guhemba abakozi noneho turangije nazo ubwazo tukabasha kuba twagira ikintu tugakuramo ikintu cyadutunga mu ngo zacu ni wowe muntu ukurikirana ubu buhinzi umunsi ku munsi reka mpite nibaza ngo mwarasaruye izo kokombure murazisarura yewe hari nawe twagiye tubona mufite ubuhinzi bw'inyanya urumva ko mufite ngereranyiriza ubwo buhinzi bwose mukomba cyangwa se muhuriza hamwe uburyo bwawe wowe uburyoherwa nka zahabu yawe kuri ubu ngubu kuba ubu buhinzi buri hano bunryohera umunsi ku munsi aho duhagaze ahangaha ni ukuvuga ngo nta muntu ugomba ntabwo dushobora kuba twicaye tuvuga ngo dukeneye amafaranga turara tuyabonye ni ukuvuga ngo ubuhinzi bwacu buratwinjiriza umunsi ku munsi amafaranga barimo kwinjira yewe akubaka ingo zacu ndetse n'iz'abandi ugereranyije n'icyo umaze kuvanamo noneho muri izo mbuto zasaruwe nubwo ariwo bikurikirana uri umukozi ariko noneho wowe ku bwawe ni iki wakuyemo wenda mu buryo bufatika njye mu buryo bufatika ku giti cyanjye nkanjye wakurikiranye izi mbuto mpamya yuko majije kuguramo ihene imwe n'ingurube akaba ari cyo kintu majije gukuramo njyewe ku giti cyanjye kandi byaranagutunze umunsi ku munsi byarantunze umunsi ku munsi noneho nk'umuntu ukurikirana buno buhinzi ukoresha abakozi bangahe ahangaha ni mu rwego rwo kugira ngo tubashe kumenya ese koko buno buhinzi ni gute burimo gukemura ibibazo muri kano gace burimo ubu buhinzi rero buri muri aka gace turimo bwaturinze gusaba buturinda no kwirirwa tujya guhiga ahandi ibiraka bituma noneho hano niho dukura amaramuko ingo zacu zikabasha gutera imbere hari ikindi kintu nigeze kumva ubwo naganiraga n'abaturage bambwira ko hano abantu bagize uruhare mu guhinga hano
mu gihe cya corona nubwo wenda tukirimo bagaburirwaga kandi bakabona akazi mwabyibuze muri icyo gihe mwakoreshaga abakozi nkabangahe icyo gihe twakoreshaga abakozi 30 undi munsi wenda tugakoresha tugitangira twakoreshaga abakozi 30 noneho aho bumariye gusa n'ubucogora twamanutse ku irundi rugero tujya kuri 27 tugera kuri 25 turangije tugera kuri 15 ariko ubu ngubu tugeze ku bakozi bakora bahoraho abakozi 9 bivuze ngo abakozi 9 nibo barimo gukora muri buno buhinzi kugeza ubu ngubu ese nuko imirimo mu gihe cyitangira imirimo yari harari myinshi ndakeka wenda bararimaga bagiraga gute wenda ubu ngubu aho tugeze abo bakozi 9 barahagije kuba bakora muri buno buhinzi aba bakozi iyo tubona badahagije tugerageza gushyiramo abandi bakozi baza gukora bubyizi bakabasha kutuzamura noneho reka nkomeze ndacyakubaza kuko nye mfite amatsiko kandi amatsiko buryo iyo yafite nibwo ubasha gusobanukirwa cyane ikiganiro ni zahabu yatwese iyi ni BTN TV ndi Imana yandwa Jean Paul reka dukomeze tubaza madame Rioza atubwire ese noneho gusasa basasa ryari nayahe masaha yagenwe yo kuhira kugira ngo tunarebe twanabonye n'ikoranabuhanga rikoreshwa hangaha mu gihe hari itara ushobora kugera mu murima rikiyatsa cyangwa se iryo tara rikaba rifite systeme cyangwa se uburyo kirikoramo bitewe n'ihindagurika ry'ikirere nimba ari nimugoro bitara rikaka mu gitondo itara rikazima riri yakoranabuhanga ryo rikora gute muratangira mubanza kutubwira ni ryari basasa ba buhira none muza no kutubwira kuri yakoranabuhanga ryari yatara ese ryunganira iki icyerekeranye no ku buryo basasira rero imbuto ibinyomoro dutangira kubisasira dutangiye kubagara biba bifite nk'igihe kingana iki biba bifite igihe cy'ukwezi kumwe noneho tukabyenda tubagara igihe cy'ukwezi kumwe bivuye mu bihoho cyangwa igihe cy'ukwezi kumwe bigiye mu butaka buhinzemo igihe cy'ukwezi kumwe zigiye zivuye mu bihoho zinjiye mu butaka noneho twarangiza kubibagara kwa kwezi yo gushize turabibagarira twamara kubibagarira tukabisasira yewe tukanabagazaho imvaruganda dushyiraho iri twamara gushyiraho ire tugasasiraho twamara gusasira noneho bikageza bugacya mu gitondo iyo tumajije gushyiraho ifumbire tugerageza no kugira ngo twuhire iyo tumajije kuhira iyo tutuhiye twamajije gushyiraho ifumbire ni hahandi urubuto rurashya ubwo iyo duhise dukurikizaho amazi urubuto ruba rufite umutekano nta kintu rushobora kuba ubwo noneho muri gahunda igendanye n'uburyo bwo kuhira twuhira ku masaha ya mu gitondo kare kare twazindutse nka 11 cyangwa se 12 tukuhira twageza 3 moteri tukayifunga nyuma ya 6 10 duhita twongera tugacana moteri tukuhira ikindi noneho cyerekeranye kuri ririya koranabuhanga rya ririya tara ubundi wabigejeje 12 rigerageza kwiyatsa nta uricana nta n'urijyaho ngo aryatse niryo ryo ubuhanga bwaryo niryo ryiyatsa noneho ikindi mu buryo bwo kuturindira rinaturindira buri umutekano wa ninjoro cyane cyane iyo umuntu aje akagera wenda nko muri metero 10 rihagarariyeho muri ya metero 10 ryatara nimba ryakaga kuri 50% rihita rijya ku kigero cya 95% ubwo ni ukuvuga ngo iyo hano hari wa murinzi agerageza kuba hafi agashakisha cya kintu cyakije ryatara bikaba ngombwa yuko aba agomba kuba yiteguye kubera ko ryatara ryahise rimwereka sinye nuko ibintu byacu bigenda bikora kandi byuzuzanya ibikurikiyeho barimo kuhira ubuhinzi bw'ibinyomoro ni ubuhinzi ushobora kubona ukabona ko iyo urimo gusarura wenda butaka bwaragiyemo amafaranga menshi
aha bigeze bimaze gutwara hafi akayabo ka miliyoni 9 bafite moteri zuhira amatara bifashisha mu buryo bw'umutekano yewe nisaso baba bagiye bakoresha uku kuhira bigendanye n'igihe bigendanye n'ikoranabuhanga nkuko na leta yacu ikomeza kugenda ishishikariza abahinzi kurushaho kwitabira ikoranabuhanga mu buhinzi ese umunyarwanda ubuhinzi ubwumva ute zahabu yatwese ikiganiro mukurikira kuri BTN TV nkuko mubibona uru rubuto ni kokombre hakurya yacu murabona ko hatandukanye naho twari turi ku binyomoro ariko naho kuko kokombre zirimo guhundura harimo ingemwe z'ibinyomoro nkuko twagiye tubivuga mu buhinzi hari ibintu bigenda byunganirana reka badusobanure ku gihingwa cya kokombre tumenye byinshi kuri rwo yewe se rwunganirana gute n'ibi bihingwa by'iminyomoro ikinyomoro kiryohera benshi tuzagaruka basarura madame Rioza mwakomeza noneho mutubwira izi mbuto za kokombre zirimo no guhundura yewe ese ni gute noneho zo zibasha kubana bya hafi n'ibi bihingwa by'ibinyomoro iki gihingwa cya kokombre kubana n'ibinyomoro kokombre ni urubuto rwerera hasi rwamara kwerera hasi rugatuma n'urundi rubu n'ikindi gihingwa kigejuru ntabwo bibibuza kwera kandi noneho iyo bibaye ngombwa kokombre ibasha no kuba yaba isaso ya bya binyomoro iyo kokombre rero ikintu iba yunganiye ku binyomoro ibibera isaso ikabirinda kugira ngo bwa butaka bube bwakuma uragira uti rwose nukurasa inyoni ebyiri ukoresheje ibuye rimwe kokombre ibisaso ry'ikinyomoro ariko kugeza ubu ngubu haraho wari wigeze kutubwira ko ubu ngubu nta mutakongera kubihingamo kugira aho bigeze ahangaha noneho kuri uwo musaruro nagira ngo nibutse abari badukurikiye kuri uwo musaruro w'izi kokombre yewe mbona mukina sarura ubundi uru rubuto rukoreshwa gute mwakuyemo nka toni zingahe aho bigeze ubu ngubu aho bigeze ubu ngubu ngereranyije tumajije gukuramo nka toni ebyiri ubwo rero uko rukoreshwa ni uburyo bikoreshwa mu bintu byerekeranye na salade zikoreshwa kuri salade ese hano ko turi mu giturage mufite isoko abaturage ba hano barazirya ese isoko ryo rihagaze rite kuri ubu ngubu kugira ngo koko tumenye uburyo ki mubasha kumva uburyohe bwa buhinzi bwanyu isoko ubu ngubu aho rihagaze turimo gupakiza ku mufuka ku bihumbi bigeze kuri 15 ariko bayisanze mu ntuza aho dukorera ku buhinzi ubwo rero ubu muri uko kuba baduha ibihumbi 15 ku isoko ubu ngubu ibihagaze ibihumbi 17 nimba ihagaze kuri bya bihumbi 17 hano ku gihingwa ku butaka bwaho duhinga tuba tugomba gukuraho ya mafaranga ibihumbi 200 noneho kuba hana turi mu cyaro ubwo duhagaze angaho urabona ko tuhagaze mu cyaro hariho abantu baturuka I Kigali mu isoko ryo kwa Mutangana bakaza kurangurira hano izo mbuto bakazijyana amafaranga bakayadusigira hanyuma ubona ku musaruro mwakuyemo ese abo bantu baba baje ahangaha ntabwo baba bahera ku giciro gitoya mubona mubasha guhaza isoko buriya tugerageza ntabwo twari haza 100% ariko noneho ababa baje kuturangurira biba biri ngombwa yuko arizo mbuto bari bucuruze bitewe n'ikigero batwaye imbuto twabahaye noneho reka tugaruke nkubaza ni igiki wumva wabwira abahinzi bagenzi bawe yewe ni iki wakora kugira ngo bakundishe buno buhinzi bw'ibinyomoro ikintu nashishikariza abagenzi banjye ni uko bakunda guhinga bakazajya bahinga urubuto rwose kandi bakaruhingira ku gihe bakagerageza no kurwitaho kubera ko ubuhinzi iyo wabwitayeho bukugeza ku iterambere rirambye ubwo ntabwo nagerageza gupfobya ikintu bita isuka kuko byongeyeho isuka buriya niyo yakujije ba mama ndetse na ba data na ba nyogokuru na ba nyogokuruza ni ukuvuga ngo isuka twakagombye kuyiha agaciro kubera kwitugeza kuri byinshi
benshi tu ya benshi yagiye turihira amashuri itugeza no kubindi ariko byaturutse hehe kwisuka isuka rero ni ikintu tugomba guha gaciro ubwo isuka tuyigeranye gute na zahabu yatwese isuka ikintu twayigereranya nacyo mu byukuri navuga ngo ni ku rugero rwa zahabu kuri twese ijana ku ijana kuko ni igufasha muri bwa buhinzi bwawe ikana duhana bya na bya bindi byose dukeneye tubikura mu isuka ese noneho warumaze guha abahinzi bagenzi bawe inama mu buryo runaka ni igiki wumva none ushobora kuba wasaba leta kugira ngo murusheho kugenda muzamura ikoranabuhanga mu buhinzi ikintu ngiye mbona nasaba leta nuko leta yazajya igerageza kugira ngo nk'ahantu hagiye haba ubutaka budahingiye kwigomba kuzajya ibutanga bugahingwa yewe ikazagigira n'inkunga itereramo abantu ku buhinzi dore yuko hariho igihe uhinga wagezamo ukananirwa bitewe n'ibintu biba biri bujye muri bwa buhinzi hajyamo amafaranga menshi cyane nk'ubu ngubu aha tugeze aha ngaha miliyoni zimajije kujyamo ni nyinshi cyane ku muntu w'umuhinzi kugira ngo azazibone biba bigoranye cyane Hanyuma murateganya ko kumwero cyangwa se mu gihe cyo gusarura iyo mukurikije ibyo mumaze gushoramo mwumva muzabona nkangahe Twebwe urugero twumva dushobora kuzabonamo aho tugeze aha ngaha Mukurikije ingendo shuri mwaba mwarakoze mukurikije ubushakashatsi mwaba mwarakoze Naba ndimo kubara wenda nka miliyoni nkeya nka 40 Miliyoni 40 muri byibuze ku musaruro. Ku musaruro uyu mwe w'ibinyomoro gusa. Igihingwa cy'ibinyomoro ni igihingwa umuntu wese yageranya na zahabu kugihinga. Muri ibinyomoro bavanzemo kokomble. Yewe bashyiramo n'inyanya. Kuri ubu ngubu ibyo byose birimo guhundura. Ibinyomoro bikomeje byigire juru aho bitegereje ko bitangira kuraba. Muri kano kanya turi mu murima wa rutaganira Spiriani. Ririyoza akurikirana ubu buhinzi umunsi ku munsi. Yadutangarije ko muri ubu buhinzi mu gihe cyo gusarura byibuze amafaranga make bateganya gukuramo ari miliyoni 40. Hari byinshi utamenye ariko wasobanukirwa. Zahabu yatwese ubuhinzi n'ubworozi.